ibyiringiro ibyiringiro byiza by'umugi mu buzima bwawe hari ibyuzi ibyo ni impita gihe n'indagihe for igisigaye na hazaza uko bizamera ntabwo mbizi none se urashaka guhangana na hazaza nta gushidikanya nta nubwoba kurikira ikiganiro ibyiringiro by'umugisha kuri radio ijwi ry'ibyiringiro dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo ari we mana yacu ikomeye n'umukiza abazutse tuzamurire Ibyiringiro by'umugisha. Shiti mukundwa wo kurikira ijwi ry'ibyiringiro FM 106.4 ndagusuhuje. Ubuntu n'amahoro biva ku Mana Data wa twese no ku mwami wanjye Yesu Kristo bibane nawe. Nguhaye ikaze mu kiganiro ibyiringiro by'umugisha. Hari igihe umuntu agera mu bihe biruhije akumva yihebye ndetse akabona nta kizere cy'ahazaza afite kubera ko ibyo yari yiringiye byose byamurangiriyeho. Hari igihe habaho ibyago n'amakuba ndetse n'urupfu maze abantu bakaba barabirenze urugero bakagezaho batakaza ibyiringiro maze bakabona ko birangiye by'iteka ndetse ko nta n'umuzuko ushoboka kubera urupfu rubi ruba rwarahitanye abo bantu babo cyangwa se abantu baririra. Hari n'igihe kandi umuntu asubira inyuma mu nzira y'Imana maze wamureba ukaba wakwibaza cyangwa se wakwibwira ko nubwo hakorwa iki umuntu nk'uwo rwose adashobora kuzongera kuba muzima cyangwa se kuba yakwihana akagaruka mu nzira nziza. Ngibyo muri make rero ibyo tugiye kuganiraho uyu munsi dushingiye ku gitabo cy'umuhanuzi Ezekieli igice cya 37, aho uyu muhanuzi yatumwe n'Imana mu kibaya kirimo amagufwa yumye. Kuri mikoro uri kumwe na Eric Ruhangara. Reka ngusabe tubanze twifatanye mu isengesho mbere yuko dukomeza ikiganiro. Uri Imana ishobora byose, Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera. Imana itubeshejeho, izina ryawe ryubahwe. Tuguhaye ishimwe kuko udahwema kutwongerera ibyiringiro igihe tubabaye n'igihe twihebye cyangwa se ducitse intege. Turagushima kandi kubera ko binyuze mu kiganiro nk'iki utwongerera ibyiringiro ukoresheje ijambo ryawe. Turagusaba ngo uyu munsi dufashe gusobanukirwa n'amagambo yawe tubona mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekieli tugiye gusoma mu kanya, maze tumenye ubushake bwawe kuri twe yewe n'umuntu wese unteze amatwi muri aka kanya. Ibi tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Kwizera Yesu n'amahibarutayo kuko mwizeye wese nakorwa n'isoni. Ijwi ry'ibyiringiro FM 106.4 turi mu kiganiro ibyiringiro by'umugisha. Tukaba kandi tugiye kureba uburyo umuhanuzi Ezekieli yajyanywe n'Imana mu kibaya cyuzuyemo amagufa yumye maze agasabwa kuyahanurira. Tugiye kureba icyo buriya buhanuzi buboneka mu gice cya 37 cy'igitabo cye bwari bugendereye ndetse n'icyo buvuze kuri twe abariho uyu munsi, jye nawe.
Niba uri mu rugo cyangwa se ahandi hantu ubasha kubona Bibiliya hafi, ndagusaba rwose ngo uyifate maze ubumbure Ezekiyeli 37, maze tubashe kugendana mu kiganiro nawe wisomera ibyanditswe. Mu gutangira ahari wambaza utese ririya yerekwa Ezekiyeli yariherewe iki kandi byabaye ryari? Ese ari amagufwa yumye yari bwoko ki kandi asobanuye iki? Ririya yerekwa ryo mu kibaya cy'amagufwa yumye ryaje kuri Ezekiyeli nyuma y'ihirima ry'umujyi wa Yerusalemu. Muri kiriya gihe umuhanuzi Danieli na bagenzi be bakaba bari bamaze imyaka hafi 20 i Babuloni, ndetse n'umwami w'Abayuda Yehoyakini akaba nawe yari ahamaze imyaka igera kuri 12, nawe ari umunyagano kimwe n'abantu be. Icyo gihe abantu ba nyuma bakuwe i Yerusalemu bazanywe i Babuloni bunyagano, bakaba bari bamaze kuza nabo bamaze kuhagera. Nuko Ezekiyeli nawe wari i Babuloni aza guhabwa iyerekwa ajyanwa mu mwuka, avanywe iwe aho yari acumbitse ku nkengero z'uruzi Shebar, ajyanwa mu kibaya gitwikirije amagufwa yumye. Kiriya gihe ku Bayuda benshi b'abanyagano ibihe barimo byagaragaraga nk'aho nta byiringiro bagifite. Kuri bo Yuda yari yararangije kubaho nk'igihugu. Ibi ariko siko byari bimeze ubwo amatsinda abiri ya mbere y'abanyagano b'Abayuda yagezwaga i Babuloni. Kuri icyo gihe igihugu cya Yuda cyari kigifite ubusugire ku buryo hari hakiri ibyiringiro kuko igihugu cyari kikiriho. Ariko noneho ubwo itsinda rya nyuma ryazaga, akizere kose kahise kayoyoka. Ubwo urusengero rw'igitangaza rwari rwarubatswe n'umwami Salomo rwari rumaze gutwikwa, maze n'umujyi wa Yerusalemu ugasenywa ukamarwaho, ndetse igihugu cyose kikigarurirwa burundu, ibyiringiro bya nyuma by'abanyagano byahise birangira. Batangiye kwiyumva bo ubwabo ndetse n'igihugu cyabo nk'uko Ezekiyeli yabyeretswe ikibaya cy'amagufwa yumye. Uko niko bibonaga, bari barihebye ku buryo Imana yabwiye Ezekiyeli ku murongo wa 11 iti: Abisirayeli bose baravuga bati amagufwa yacu yarumye, nta byiringiro tugira, ibyacu byararangiye. Aya magufwa yumye igihe kimwe yigeze kuba igihugu cy'Imana cy'umwihariko ku ngoma y'umwami Dawidi ndetse na Salomo. Nuko ubwo Ezekiyeli yitegerezaga aya magufwa yumye, nyagasani Uhoraho yaramubajije ati: yewe mwana w'umuntu, mbese aya magufwa yabasha gusubirana ubuzima? Nuko mu kwiheba kwinshi igisubizo rukumbi Ezekiyeli yabashije guha Imana yaravuze ku murongo wa 3 ati: nyagasani Uhoraho ni wowe ubizi, ni wowe wabimenye je sinabimenya. Nuko Imana ihera ko isaba Ezekiyeli kubwiriza ayo magufwa yumye. Kuri uyu muhanuzi ibi byasaga nk'aho ari uguta igihe cyangwa se ntacyo bivuze, ndetse ari ubusazi. Yari yaramaze imyaka myinshi abwiriza abantu bazima, ntibyatanga umusaruro ufatika. None dore Imana imubwiye kubwiriza amagufwa, ndetse atari n'amagufwa mabisi, ahubwo ni amagufwa yumye. Ibi rwose kuri we ntacyo byari bivuze, nta cyizere namba yabibonagamo. Nyamara nubwo yabonaga ntacyo bivuze, Ezekiyeli yakurikije amabwiriza y'Imana, yishingikirije ko naramuka akurikije ibyo umubwiye, Imana nayo ihita ishyira umubiri kuri ayo magufwa yumye, ndetse itume n'umwuka uyagarukamo. Nuko ubwo Ezekiyeli yabwirizaga, igitangaza cyarabaye. Ya magufwa yayandi yari yarumagarishijwe n'izuba yatangiye kunyeganyega, nuko atangira kwegerana maze akora ibikanka by'amagufwa. Hanyuma Ezekiyeli agiye kubona, abona imitsi n'inyama byiyometse ku bikanka. Nuko agiye kubona nanone, abona n'uruhu rurayatwikiriye. Ariko nk'uko Ezekiyeli abitubwira ku murongo wa 8 ngo nta mwuka wari wakagera muri ayo magufwa yamaze gutwikirwa n'inyama n'uruhu. Mu yandi magambo, nta buzima yari afite, nta buzima yari yakagira. Nuko ku murongo wa 9 Imana yongera kubwira Ezekiyeli iti: yewe mwana w'umuntu, hanurira umwuka uwumbwirire ko nyagasani Uhoraho avuze ati: wa mwuka we turuka mu mpande zose uko arenye, uhohe muri iyi mirambo, maze subirana ubuzima. Nuko ubwo Ezekiyeli yabigenzaga atyo, umwuka winjiye muri iyo mirambo isubirana ubuzima, maze irahaguruka yiremamo imitwe y'ingabo nyinshi, uko tubisoma ku murongo wa 10. Shuti wowe unkurikiye, ndagira ngo nkubwire ko icyari kigendereye muri kiriya kibaya cy'amagufwa yumye ari uguhembura Isiraheli nk'igihugu. Imana yashakaga kwizeza ko nubwo bariya abantu bayo bari barapfuye mu buryo bw'umwuka kubera ko bari barayobye,
ndetse bakirundurira mu byaha, yabizezaga ko hazabaho kuzukira mu buzima bushya bw'iby'umwuka nyuma yo guhemburwa kwabo nk'igihugu muri Palestina. Israheli yari yarabaye nkaho ihanaguweho cyangwa se izimangatanye kubera icyaha. Gupfa kwabo mu buryo bw'iby'umwuka kwatumye gukora ibyaha biba umuco kuri bo. Ibi rero bikaba byarabagizeho ingaruka, kuko igihugu cyabo cyatakaje imbaraga mu rwego rwa politiki, ndetse bigezaho kizima rwose nk'igihugu cyigenga, batakaje ubwigenge bwabo. Iyo baza kuba barakomeje kugendera ku isezerano ryo kubana n'Imana, ntabwo baba barabaye insina ngufi icibwaho urukoma n'amahanga yose abonetse yose cyangwa se nubonetse wese. Nta mujenerali n'umwe w'i Babuloni wari gushobora kwigarurira Yerusalemu ndetse ngo yigarurire igihugu cyose cya Yuda. Kurangira kubwigenge bwabo kwari ingaruka zo kuba baravuye mu nzira y'Imana. Abanyagano b'Abayuda bari Babuloni nyuma yo kubona Yerusalemu yigaruriwe ndetse n'umwami Sedekiya akazanwa nawe mu bunyage, batangiye kwibwira nk'uko abaturage bo mu bwami bw'amajyaruguru aribwo Isirayeli bibwiye ubwo igihugu cyabo kigarurwaga n'Abashuri. Bahise bumva ko amasezerano meza Imana yari yarasezeranije abakurambere babo uhereye kuri Aburahamu, Mose ndetse na Dawidi arangiye. Nubwo bari abanyagano bari bakiriho ku buryo bw'umubiri, umwete n'ibyiringiro byo ntibyari bikiriho rwose. Mu by'ukuri bari barapfuye. Birumvikana ko bari no kugezaho bakagenda banapfa urupfu rw'umubiri, ariko icyabanje ni ugupfa mu bitekerezo, ni ugupfa mu byiringiro, ni ugupfa mu mwuka. Ibyo ariko ntabwo byakanze Imana. Yaba abanyagano bari Babuloni, yaba n'abantu basigaye Buyuda, bose bari kubura ibyiringiro namba by'ahazaza. Imana yari ibafitiye ahazaza heza mu bitekerezo byayo ku banyagano bose banyanyagiriye iburasirazuba mu bihugu by'iburasirazuba. Nk'uko yabashije kuzura ya magufwa yumye ikoresheje umwuka wayo, ni nako yashoboraga kuzahembura Isiraheli nk'igihugu. Yari ifite icyerekezo cy'ahazaza heza ku bantu bose bazemera guhumekerwamo na mwuka wayo. Binyuze mu mwuka wayo bashoboraga bose guhinduka abagabo bashya n'abagore bashya. Aba Bayuda bari bamaze gutunganywa mu muriro w'ibigeragezo, Imana yari igiye kubakoranya maze ikabahuriza mu gihugu cyabo cya Isirayeli. Ntabwo ari aba gusa, ndetse n'Abisirayeli bari bararongotaniye mu burasirazuba nabo yari igiye kubatarura maze ikabahuriza mu gihugu kimwe n'Abayuda. Aha ndakwibutsa ko nyuma y'ingoma y'umwami Salomo, Isirayeli yaje gucikamo ibihugu bibiri, aribyo ubwami bwa Isirayeli bwari buherereye mu majyaruguru, n'ubwami bwa Yuda bwari buherereye mu majyepfo bufite umurwa mukuru Yerusalemu. Muri ubu butumwa bwo kuzura magufwa tubona muri Ezekiyeli, Imana ikaba yari igiye kongera gutarura bari abantu bayo bose bari barabaye abanyagano, maze ikabakoraniriza mu gihugu kimwe kitagabanije cya Isirayeli, nk'uko byari bimeze mbere na mbere ubwo yatuzaga abakurambere babo mu gihugu cy'i Kanani. None se uku kuzuka kw'amagufwa yumye ariko guhemburwa kw'igihugu cya Isirayeli cyari cyarataye ibyiringiro byo kubaho kuvuze iki kuri twebwe mu by'ukuri? Ibi cyo bivuze muri iki gihe ni uko ku iherezo ry'amateka y'agakiza, Imana izakoraniriza hamwe abantu bose bapfuye ku cyaha bakavuka bundi bushya binyuze mu mubatizo, kuko byagenze ku Isirayeli. Gutahuka kw'Abayuda bavuye mu bunyage i Babuloni ndetse no gutahuka kw'Abisirayeli basigaye bari baranyanyagiriye mu bunyage mu Bashuri byari ishusho yo gukoranywa gukomeye guheruka kw'abacunguwe bazaba bavuye mu mahanga yose ku iherezo ry'ibihe ku mperuka y'isi. Intumwa Pawulo asobanura ko Abayuda nyabo atari Abayuda mu buryo bw'umubiri, ahubwo mu by'ukuri ni abana b'Imana mu kwizera, ni abagiye bagendera mu bushake bwayo, haba abo mu gihe cya kera nze n'abo muri iki gihe cyacu. Abantu bizera Imana ni abana bayo hatagendewe ku maraso yabo cyangwa se aho bakomoka. Pawulo mu rwandiko yandikiye Abanyaroma mu gice cya kabiri umurongo wa 28 na 29 yaragize ati, koko rero ikibonekera amaso gusa si cyo kiranga umuyahudi nyakuri, kandi gukebwa umubiri gusa si ko gukebwa nyakuri, ahubwo umuyahudi nyakuri arangwa n'ibiri mu mutima we, akaba yarakebwe ku mutima bigizwe na mwuka w'Imana itavuye ku mategeko yanditswe. Uwo nguwo aba adashaka gushimwa n'abantu, ahubwo ngo ashimwe n'Imana. Ezekiyeli nawe ubwe yagiye kenshi ashimangira uko abatowe n'Imana
baba bameze mu by'umwuka aba akaba ari bo izakoranya ibakuye mu mahanga yose. Ushobora kubisoma mu gitabo cya Ezekiel mu gice cya 11 murongo wa 17 kugeza wa 19. Aba bantu bakiriye itegeko Yesu yahaye Nikodemo muri Yohana igice cya 3 murongo wa 7, aho yamubwiye ati mugomba kuvuka ubwa kabiri, kandi bagakomeza kuba muri iyo nzira biyemeje nibo bazabana nawe iteka ryose. Shuti rero we turi kumwe mu kiganiro nkuko tumaze kubibona, kugira ngo umuntu azabashe kuba mu bazahurizwa hamwe mu gihugu kimwe na Yesu by'iteka ryose agomba kuba yabanje kubyarwa ubwa kabiri. Nkuko Yesu yabyibwiriye uriya munyamategeko witwaga Nikodemo, agomba kuba yabyawe n'amazi na mwuka, agomba kuba yarabatijwe, kandi kubatizwa ni ukwibizwa mu mazi menshi, nicyo bisobanura. Ubundi buryo bwose bukoreshwa butari ukwibiza mu mazi bishushanya gupfa no kuzuka, ntabwo ari umubatizo. Ubatizwa kandi agomba no guhemburwa na mwuka kugira ngo abeho mu buryo bw'iby'umwuka. Hatabayeho kugira mwuka wera, nta muntu ushobora kubaho muri Kristo. Uko niko Pawulo yabibwiye Abanyaroma mu gice cya 8 murongo wa 9 ati udafite mwuka wa Kristo ntabwo aba ari uwe. Mu gitabo cyitwa Ubusobanuro bwa Bibiliya bw'Abadivantisti umunsi wa 7, umuzingo wa 4 ku ipaje 1965 kugeza 1666, umwanditsi witwa Ellen White avuga ko ariya magufwa yumye yo mu kibaya ashushanya Isirayeli, agashushanya n'itorero ry'Imana, kandi ibyiringiro by'itorero ni ukubeshwaho na mwuka wera. Imana igomba guhomekera mu magufwa yumye kugira ngo abashe kubaho. Ubwo Imana yahangaga Isirayeli nk'igihugu maze ikabatuza i Kanani bavuye mu Misiri, ntabwo yigeze iteganya ko izabagabanyamo ibihugu bibiri igihe kimwe. Bagombaga kuba igihugu kimwe gikungahaye, kirumbuka, gikomeye, kandi kiyobowe na ubwayo binyuze mu bayobozi nka Mose na Yosua, cyangwa se umucamanza mwiza nka Samweli, cyangwa se nanone inyuze mu bami nka Dawidi na Salomo mu myaka ya mbere y'ingoma ye. Ariko kubera kutumvira Imana no kuva mu nzira zayo n'umugambi wayo, igihugu cya Isirayeli cyaje gucikamo ibihugu bibiri. Imana yaje gukoresha akaga ibihugu byombi byahuye nako ko kujyanwa mu bunyage nk'uburyo bwo gusohoza umugambi wayo wo kongera kubahuriza hamwe mu gihugu kimwe. Muri ubu buryo umugambi w'Imana wari ugiye kongera gusohora. Natwe rero nk'abantu ku giti cyacu, iki gikorwa Imana yakoze hariya gikwiriye guhora kiturema agatima. Nubwo rimwe na rimwe tujya twanga gukurikiza ubushake bw'Imana, ntabwo itureka bya burundu. Ihora igerageza yihanganye kutuyobora aho yashakaga mbere hose ko twerekera, ikoresheje inzira zigoraguje zizunguruka hirya no hino kugeza igihe tuzemerera kugaruka mu nzira itugeza aho yashakaga ko tugera. Ibi ni nako yari yarabigenje no ku Isiraheli mbere ubwo bavaga mu Misiri. Binyuze mu kwitotombera Imana no kuyoboka inzira igana mu byaha, banze ko ibayobora mu nzira igororotse igana i Kanani. Nuko Imana ibonye ko bataye inzira bayobye, yahise ihimba ubundi buryo yabagezayo. Nuko ibagezayo mu myaka 40 igombye kugoragoza, kandi mbere urugendo rwari gutwara iminsi 40 gusa. Shuti we twahuriye ku murongo w'ibyiringiro FM 106.4 uyu munsi. Nkuko rero yabikoreye Abisirayeli, ni nako izabikora no ku buzima bwawe kimwe no mu buzima bwanjye. Ntabwo izigera irambirwa ngo iterere iyo agakiza kacu, igerageza igihe cyose uburyo bushya cyangwa se indi nzira nshya yo kutugezaho agakiza igihe cyose tukiriho. Kiriya kibaya cy'amagufwa yumye kiratwizeza kandi ko hazabaho n'umuzuko wo ku buryo bw'umubiri. Abantu benshi muri iki gihe bumva ko ubuzima burangirira muri iyi si, bibwira ko urupfu rurangiza ibintu byose. Ku bw'ibyo bagerageza gushakisha uburyo batunga ibishobotse byose inzira byaba biciyemo zose. Ariko ibi babiterwa hari nuko badasobanukiwe ko hariho ubuzima hirya kure y'imva. Muri gahunda y'Imana ubuzima bwo ku isi n'imbanziriza buzima y'ubuzima bwa nyabwo ari bwo buzima bw'iteka. Ubuzima bw'iteka ni bwo Imana yari ifite mu bitekerezo byayo ko ari bwo izahikiremwa muntu ubwo yaremaga Adamu na Eva. Ariko ibyiringiro by'uko hazabaho umuzuko nyawo w'umubiri byamaze kuva mu bitekerezo bya benshi uyu munsi. Nyamara ijambo ry'Imana mu rundi ruhande rivuga ubuzima bwo hirya kure y'imva nk'ukuri guhoraho, ntabwo ari inzozi zirimo ubusa. Uku kuri kw'Imana gukuraho ububabaze bw'urupfu
Ni muri ubu buryo intumwa Pawulo yateye hejuru nk'umuneshi akabwira Abikorinto mu rwandiko rwa mbere igice cya 15 umurongo wa 50 umurongo wa 56 ati warupfuwe ugutsinda kwawe kuri he warupfuwe urubori rwawe ruri hehe ibyiringiro bya Gikristo by'umuzuko ndetse n'ubuzima hakurya yimva bihindura gutera ubwoba kurupfu bigatuma urupfu rureka kuba ikintu gikanganye giteye ubwoba maze rugahinduka ibitotsi byo mu mutuzo niyo mpamvu Bibiliya ivuga ko urupfu cyangwa se upfuye abasinziriye mu mahoro kiriya kibaya cyo mureze cyeri cy'amagufwa yumye cyerekana icyarimwe ubwishingizi bw'ijuru bw'umuzuko mu by'umwuka hamwe n'umuzuko mu buryo bw'umubiri hamwe n'ubuzima bw'iteka mu gihugu Imana izahanaguraho amarira yose ku maso ahatazongera kubaho kubabara cyangwa kurira cyangwa kuribwa kuko ibya mbere bizaba bivuyeho uko niko igitabo cy'ibyahishuwe kitubwira mu gice cya 21 murongo wa 4 ikiganiro cyacu reka tugisubikira hangaha uyu munsi tuzasubira ubutaha wari kumwe na Eric Ruhangara Soza ndagusabira ngo Imana yanjye ibane nawe
igendane nawe iguhe ibyiringiro bya none ibyejo n'iby'iteka ryose. Ibi ndabigusabira mu izina rya Yesu. Amen. Ibyiringiro. Ibyiringiro by'izaby'umugisha. Mu buzima bwawe hari ibyuzi. Ibyo ni impita gihe n'indagihe. For igisigaye. Na hazaza. Uko bizamera ntabwo mbizi. None se urashaka guhangana na hazaza nta gushidikanya nta n'ubwoba? Kurikira ikiganiro ibyiringiro by'umugisha kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro. Dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo, ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza. Ibyiringiro by'umugisha.